ongera sha ongera wihigira umuhatari ngo wanjanira amabomba we nkubwira nihagarara nkwicira abazimu wari ubonye mbisha badapfuye niba nari namaze kubabona iyerekwa ajyanye ndetse ngo abazimu barakuzuye nagapakiro urapakiwe yoreka nk'abapakurura nuko se abazimu bashaka kubirukanira mu majipo ariko ico naye ndi kuvuga kitumvikana cyari ubwo wikinira ku bintu byanye mvuye guhampa shahu rero umva nkubwiza ukuri wanjani amabombo amabiswi ganjura gajana ico sico naye naye gusabye kabuhejeje ibintu by'umusaza guco gusa rero ariko na ijya kuyagura se wigeze umbwira ko ndi buyishyure rero icyahaje kandi coroshe menya ko ubu ngubu ugomba kuriha ibintu byanje ntabyo ndi buri ahubwo mpereza ibintu byanje mvuye guhana igendere ariko umwikarago we muguvanagara uzi ko harimo amagi aramutse amenetse wayishyura kakameneka ushobora kuba utazi ikipe ukina nayo mpereza hano ahubwo urukumva witeguye kundihira ibintu cyane ntabyo bari iki se hari byo nari nagusabye mpereza hano ntabyo wari wansabye nari nabigusabye nta mamambo wariye kuyarya numva ari ibintu bya danje nta twayasangiye se no kugariha rero nta hari ibintu bya danje nanje uko ndi kubyumva gohese iki mpereza ni muri umunyamaboko kankure mu maboko mpereza envelope yanjye ndagukubita utagira ngo njye nari nshaka kwica abazimu gusa ntanagwanaga Bese yakoze manyaro no bimenye sha nkubonye nagushakaga nta mabya dore rero nutaramuka ukenyeye ngo zikomere ucunge neza uriya mukobwa wawe imbwa ziramuriye neza ahubwo wanjye ariwe n'imbwa zibihomora se cyangwa ndakubwiye ngo umwana wanjye imbwa ziramutse zimukozeho we shonyanyagara dore iyo mbwa reba iyi mbwa itogoshe ifite urwanwa rugeze iriya iramupakiye mba n'amaki musabija ritaye burya rasindishaga ku buryo usindishwa naryo kavuga bitabaho imbwa ifite ubwanwa ni iyihe cyangwa itogoshe ubu koko urarebye uravuga ngo nasinze itabi nese utasinze itabi imbwa yogosha ni inzungu se ni dore iyi mbwa bitaga furafura furafura ni umukobwa wanjye wababonye n'amaso bari kumwe bavuganye banasuzanyije nutaba amaso aramusotse mba nambuye data singaha hondi asoka iki furafura nudacungira hafi umva nkubwire rero ahubwo ayo makuru ndumva asa nk'ahagurishwa uyafite neza ari kumwe n'umukobwa wanjye none si yaramunjinjuriye mu maso nuko ngize isoni nk'umubyeyi ntikampave uzi n'ikindi ndumva ayo makuru ari ayo kugurishwa ngo nkugurire agacupa ubimbwire byose ubundi ujye njyana ahantu ugeze ugurire agacupa ubimbwire neza agacupa tuhita tujya kubareba ahubwo batarahava ako kantu ndabivimuzi nukuri ndabivimuzi byose ndabikubwira ubundi se abazimu washakaga kubicira mu majipo ubwo zago majipo ni go gambere baba bagiye kwiciramo abazimu mpereza yakoze muko nkubaze ureba ukuntu uri mwiza reba iryo toto kuba ndi mwiza bihuriraye n'abazimu noneho hari n'igihe ucishaga mukamwenyura umuntu agahita abona wagira ngo hari ni kamarayika ubundi nawe witwa marayika bivuga umpereza envelope uyico kuguhereza ntaco twanabiganiraho niba ari situation yabo habaye tukakavaringa ntabyo kukavaringa ndimo mpereza envelope yanjye kuko twihe rubanda washatse kubihereza kare buriya rero abazimu bari nangura neza ugapfa je nari nabibonye umwuka gwabinyeretse none warabirukanye ntabwo napfuye uya ubwo nanje haranasigaye ndi kuvuga Imana afashe umugaragu wawe aho tuzongera guhurira uzamfashe nimubwira iby'abazimu azumve kahangayikishijwe n'abazimu ahitagira unyaka na envelope yanjye kuko kwaka envelope burani nk'imikino mpereza envelope yanjye uye ntayo ndayigwaza ngo wakoze iki yimereze wumvishije zibyo ndi kukubwira
kubyumva se ni itegeko kugira ngo numve ibyo umbwira urabyumva mereza envelope yanjye ku kibi ni iciza mereza envelope yanjye ntabwo ndimo gukina nawe yego rata pato urahura mukomere yewe nkajya Karisa nasanze ngo bahise abancumba bahita bazijana ubwo uramwisha kumwibwirira mereza envelope yanjye ariko uri mu kibindi ariko yemuko wakorosha noroha iki hari umuntu upfuye mpereza envelope yanjye rero nigendere agufite envelope se arimo kufatira envelope umva ukuntu ibintu bibaga nk'ibihwinini susenga gasujaga mu kanisa sisobizi ko te ngahwibaze bakubwiye bati ibintu byawe birimo abazimu hanagura kukubwira ibyakugirira nabi rwose ugasa ubundi uburi mu kazi kawe cyangwa umuntu nimba yinjiye ahangaha ino ni farumasi wajya umuhereza icyo ashaka ariko ko narinzi ko mwiyunze na n'ubu dore uko mbazi wabona mukogotanye ariko nk'umusore nawe reka nkubwire inaha baradinya ku izina ry'Imana ahubwo nani utantinya umenye ko ufite ikibazo mu bwonko bwawe ko nagasata toroshe mbabwire njyamaze wowe nturebe mva nkubwire wowe wajya ikize uranzi iki ndakuze uranzi iki nturebe ibijobe ubu ngubu no mugarashaka kamunani urashaka kamunani muri iki gitondo injegera y'umucuruzi njyewe mwatsa akamunani barakamwa zana inzoga kunywa inzoga se ugura inzoga wowe nturi inzoga se ngunje kwikopesha cyangwa nkwishyure ubundi ntabwo akakunze no mu kabari hano ntabwo ari iwawe urukumva batenya amafaranga ajya mu kanga se ugendanye dore kandi uzatuma tugucikaho ahubwo se nyagucika umugabo rata dore rero yego se ndaze mbikubwire twasikareka ariko mfatwa wundi naje kwikopesha kandi nayigusuka nkayishyura ibeshye se cyarasaba gura inzoga oya mbabara ayo makuru aragurishwa niyo mpamvu ngusengera paka dore rata mbaye nkikika aha hepfo kuri rwa mukoki hirya na hafi aho yagwa mukingo mperutse kubirindukamo nsi warabimenyesha ko nari mpfuye bankuyeyo napfuye neza ubwo aho ngaho suzi ko hegeye kagashamba handi hari imigwegwe kutya kuntoza ko ariko atari hariya hapfiriye wa mugabo ejo bundi haturabanye amasengesho urabizi wahangayika sibyo gusengera ijoro n'amanywa nanje rero uyu muvandimwe nari najanye n'abapasiteri bane ku musozi gwiriya hahandi wakunda kujya gusengera warakijijwe nanjye narabimenye ubwo twa tuvuye mu kabari kwandera kwa Silver turagenda tuja gusenga ubwo twari tuvuye kureba umuntu ngo duhereze Bibiliya tuje gusenga ntago kinywa ariko inzoga ze wabura kugira none si ubwo nuko umuntu yagira bom ndavuga inti rero mana nshaka kugira ngo nuja gukora ibitangazo rero mu mudugudu wacu nibyo byiza n'ubundi itinyere kuyu mukobwa nibyo itafite abazimu hagati y'amaguru sa abazimu baza hagati y'amaguru koko tuvugisha ukuri koraho wumva ko bataje mu mutima se cyangwa uzi ibintu birasaza abagabo bose bitarimo abazimu byaba birimo ibiki niko muko gusengera hahehe sasengeraga he uri kubona kijijwe ariko ni wowe niba amazi g'ubugingo bw'agafite nibwo twakwifashisha kubita abazimu sukaho guco mpaka bose bashize ujye usara arasara oya urandebe mbona bibisazi mweho oya nihe umva abazimu basarisha abantu bagata umutwe abana mubonyemo no kumaguru abawe urwara mu nda se hagati y'amaguru ni urwaye esa kubabaye mubaze ibyo babazimu aho hantu rero oya mpereza envelope yanjye nigendere ariko se ibya envelope ariko muyobozi nawe none usinzi ibyurimo envelope none se wayimuhaye ute ayobewe amakosa yakoze se yaje nyaka envelope yanjye ngo yampaye amabiswi kandi ntayo nari namusabye mpereza envelope yanjye mbabwire sibyo niba ari kumusengera ibyo twabikora kandi ujye umusengera pe ariko kumwambura ibintu bye ntawe bihuriye n'amasengesho pe oya ibyo wamuhereza ibintu bye agataka ajya mu rugo ukamuha gahunda y'amasengesho nibyo byiza kubikora ku ngufu zirumva bimaze iki nayo namu dore kandi
uramukuramo amagini cyangwa amadayimoni ku ngufu se ugagomba kumuvamo noza shaje arahora araganyuza imbere kabura wasanga hari abandi bagiraga batanagize kandi sa kunsengera ni itegeko sa ye menye usambanaga oye ati ibintu byawe neza mvurope yanjye nigende ariko uzaze tugusengereye ibyo bintu by'amagini numvise wasanga ari byo da wese nsa uri kureba gari amatangazo waduhaye ku cyumweru yagize ngo n'amatara agiye kubona ari numbi wahu ndako umuyobozi baguhemutse hariya kuri yo nsa ari urame mu gihe kandi cyambanye ubeshya ngo urasenga uri kureba umuyobozi njiconzico n'amasengesho n'urukundo n'ubusambanyi uri mu biki koko kandi zabivuga mu itorero winje hoya zabibabwira pastor wawe ndibura turaziranye ko nabura aganama kosa kandi gahanirwa yanjye ndi umuyobozi umva kubwire rero tujyane tujye tubiganiraho ariko isubire ajya gatata gwagwara aho rero baye mbakubise amaso ariko umukobwa w'iwawe nsa nkuru kumureba ibirezirezi namenye uwanyu ubwo rero mba ndicumye mu kwicuma mwitegereze neza sha yeme aka kantu si wumva sha dore akanaringa heruka rero turugusoza cakiriyo cawa mubyara wa sebukwa nyina wa nyirabukwa mubyara wa muhungu ubwo intireka nicume gato murebe neza muko bita amaso mbona n'umukobwa wawe maze rero mubonye mbona icyo gisahirana ibi rero byabihungu biri kuzerera mw'iyi minsi inyanga ziranyangabirama ariko bamutekano nabo subo bavuga ngo bashinzwe iki wahora niki kwirwa bari gutuzuzanyaga amarondo tukayoberwa n'irengero ngo ntibadukiza aba bantu mbona bikujara mw'isirisimba hamw'isirisimbaho agafata ibere ry'iburyo umukobwa akamuhunza iry'ibumoso hamwe n'umuhungu rero yageze afata ku ibere ntabwo yarashaka no kunyurwa na rimwe ngombi ngo yaragashaka nkabona ashaka kugacakirira rimwe noneho umukobwa nticorero bagenzi banje ni mpamo ya Mungu nkimubona numva ibikoba birankutse ubwo rero nanjye nk'impuwe za kibyeyi sha numvaga ko rero nkawe mu mwanya wanjye utahura n'ibizaza numva ngeze agahinda ndavuga intaho ndakubonera hose ngombe mbikubwire rwose ariko yari kogotaga ari gukebaguza ati batambona arega shahu nabo baba bafite ubwoba ubwo ndavuga inti ariko yari gukebaguza ndavuga inti nuko gukebaguza arambona aranyica mba ndahavuye neza nuko gukebaguza uko bishyushye unureba basimbuka kwa mujyana bishyushye kubutaka humura ntibarabura baba izi ni imari bose bazimufatiye umuntu uzakunzanira ibibazo wabona atagwe muri se wapfuka singaye n'abavugaga ngo zinyaragamo nawe uranzanye rata intangane areka nubwo baba bamugejeje ku butaka hari igihe atamupakira kandi ubwo yaje kumusoka yawe hari igihe hagera bakamupakira humura arakira ariko hariya ngo byagenze bite ntabwo numvaga ibyo bamubwiraga neza umukobwa bamuteye umugeri ibyo ntibikureba nzi uko mubanye umugeri bamubwira ahangaha mutaza no kuntera umwaka avuga ngo asanga mupfira intangaha ariko itonda humeke humeka sa humeka ahangaha ni mu bitaro siko baba baje kuguteza imbere wowe ntiwanakumva uko baba uzi yapfuye agakina nubwo akava ku isi